kandi amaherezo azahagarara ku isi. Urugo rwanjye nirumara kubora, nzareba Imana mfite umubiri, nzayireba ubwanjye amaso yanjye azayitegereza sayundi, nuko umutima wanjye umazwe n'urukumbuzi. Amen. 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 Turangirize mu gitabo cy'Abaheburayo, ndagikunda cyane, ndagikunda cyane. Nzanumva narahuzwe, nzanumva cyaramfashije cyane. Icumi na rimwe n'umurongo w'icumi na gatatu, ibice n'icumi na rimwe n'umurongo w'icumi na gatatu. Aya magambo azafasha cyane. Abo bose bapfuye bakizera batarahabwa ibyasezeranyijwe, ahubwo babirebaga biri kure cyane bakabyishimira, bakavuga ko ari abashyitsi n'abimukira bo mu isi. Abavuga batyo baba berekana yuko bashaka gakondo iyaba baba barakumbuye iyo bavuyemo baba barabonye uburyo bwo kwisubiramo, bwo gusubirayo. Ariko noneho barashaka gakondo irusha icyo gihugu kuba cyiza, niyo yo mu ijuru. Nicyo gituma kwitwa Imana yabo, kuko yabiteguriye umudugudu. Amen. Amen. Haleluya. Manishi. Amen. Manishi. Amen. Manishi. Manishi. Tumeje kwirangiza ry'umusaza umubyeyi wacu wakoreye Imana. Aba bagabo ijambo rya mbere nzambashimira cyane, kuko abagabo babonye ibintu bya kera, babonye isi ya mbere yari imeze nka paradiso, bayikubiramo, bayibyariramo, bayiyororeramo, bayitungiramo. Ariko ndashima Imana kuko igihe ubutumwa bwiza bwaje amaso yabo ya